Agana ku isa 10 n'iminota 45 bishyira saa 11 z'umugoroba ndi mu gasantere ka Rugende akaba ari mu murenge wa Rusororo akaba ari mu kagari ka Ruhanga. Aha uyu mukobwa ngo nyuma y'imyaka 10 akundana n'umusore aho uyu musore ngo yaje kwishakamo ubushobozi akamushakira icyo yakagombye gukora aho yamushingiye iduka ry'ubucuruzi rya Kenkayori kugira ngo abe yabasha kwiteza imbere dore ko ngo bateganyaga no kubana. Nyuma y'uko uyu musore ngo yererana te yivi yaje gutungurwa no kumva inkuru mbi mu matwi ye ngo y'uko uyu mukobwa yaba afite undi musore bacuditse yemwe ngo anamuteye inda ngo dore ko no mu gihe cyavuba hitegurwa gubukwe. Kuri iki gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu ntago baje gucana uwaka ngo nyuma yiperereza uyu musore yakoze agasanga ko uyu mukobwa yifitiye undi muhungu wihabara ku ruhande nicyo cyamuteye guhita za bwangu akamukura shisha itabona muri rino duka yaramushingiye ngo kubere yuko ataba ari nduhira abandi. Aha uyu musore mu kiniga cyinshi watubwiye ko yitwa Gadi yagize ati kari gapapu kuko ninjye wakuyemo ikirenge cyanjye imbere hanyuma bijyanye n'imyitwarire na mumona gitari myiza ntabwo rero nari bukomezanye n'umuntu mbona imyitwarire atari myiza niyo mpamvu njye natambutse mbere kandi ubundi imyitwarire ye yiwe nyuma yaje kumenyekana mu bigaragara inzego ziragaragaza ko inzara yanjye nahiteretse naho ari njye wakodesha ariko deja ntabwo ubu ngubu bari bemeza ko ibiri mu nzu ari ibyanjye kandi deja nawe mu birimo na patente afite yuko ibyo bintu bisorera nta nibindi bintu bimwanditseho ariko mu bigaragara byose by'imbere abatanga buhamya barahari iyo umuntu muri kumwe mufitanye umugambi umwe akarenga akaguca inyuma ukaza kubimenya arafe n'ubundi nyuma bikaza kuza kumenyekana ndeshe urumva ntabwo umuntu wakomezanya nawe urumva amaherezo n'ubundi baza wazubakira ku musenyi ya kurengana urwa nkabona ibyanjye akareka kwita ibye nk'ibyanjye nk'ibye akagenda neza nanjye ku ruhande rw'ababibonye bavuga ko uyu mukobwa ibyo yakoze bidakwiye ndetse nibatinya no kuvuga ko ibi ngibi ari agahomamunwa ngo dore ko abakobwa kenshi batendeka abasore bashaka kubakuraho indonke cyangwa se amaramuko ngo nyuma bikaza kurangira babahemukiye ari nayo ntandaro yo gusanga ahanini abakundana bicana. Urebye uretse ko kigize fight ndende uyu munsi bundi ni ikintu kimaze iminsi batari kumvikana kuva basa nkaho ku play yabo yahagaze sinzi nimba bababwiye ko bigeze gukundanaho hari byinshi biba mu rukundo abantu batajya bahuriraho ikijyanye rero nakira bariho barapfa byiriya nzu nira business ikigaragara kinafatika ku bantu babazi neza nuko business ni uriya mtipe kuko uriya ni umugore we bitare mu mategeko ya risheri wiwe n'impamvu benda birabigenze kuriya nuko ura mukobwa batandukanye kandi bagatandukanywa n'impamvu yabo baziranyeho kirenze ku icyo ngagiye no ufite n'ubukwe vuba hangaha ibwo niyo impamvu mbona yatumye ura mutipe bimusaza cyane nawe akabona ko agiye guhomba amafaranga yewe kanene n'ibintu byumvikana amafaranga ntakiyabonye n'umugore yaragiye urumva nicyo kibazo cyateje bira umuduruva yose bari bamaze igihe kingana gite bakundana bakundanye igihe kinini bakundanye igihe kinini cyane ari abantu sinakure ya deja byakabaye bigenze ntago ari kuri abakabaye batandukanye nkuri amukobwa arabizi Gadi hari ibintu byinshi baziranyeho si ngombwa ko bijya mu bitangazamakuru byose bo bafite ubuzima bwabo buri prive ariko igihe bari bamaranye ntago ari igihe cyo kuba bashwanye hajemo na za televiziyo kuko bakundanye imyaka itari munsi ngereranyije yaba ari nk'ine kuri kitatu byibutse neza isomo mukuyemo ni rero noneho muri rusange nk'abasore so igihe cyakoze nge nago ndi n'umusore gusa ndi umugabo ariko ikintu nagiraho inama abasore bakiri muri kiriya gihe cyo kuba batereta abakobwa biragoye kuba wavuga ngo uyu muntu ngo kuko muri inshuti ngo ugiye gufata amafaranga yawe ujye uyamuha kuriya mu buryo budasobanutse kuko nibyo umuyobozi yaratubwiye ntago uburyo yagiye ayamuhamo uretse bo kuba biziranyeho ariko ntago busobanutse ku buryo wakizeza umuntu ko ijana ku ijana buri musore wabikora byajya bimugendera neza so nagiraga abasore inama yo kuba bajya bitonda mu gihe bagiye gutanga amafaranga kuri ku bakobwa nta gihamya gihari cyuko amafaranga yazabagarukira bitagoranye ufite nta nubwo hari n'akandi kaboro karakazu kameze nk'akariya nanone kanini mwahabonye k'umuhondo imbere hakurya y'umuhanda
niko bundi bahereyemo bahereyeho bakora niko gadi yubatse bwa mbere barakabahereza baragakoresha urabona uko business yagiye yaguka no kwenda mutakingo batakingo ngo murebemo mbere harimo ibintu byinshi bishobora no kuba bifite nandi mashami yabyo ku zindi mpande y'ibindi y'utundi dushinga bakabaye bagiye bafitanye kuko urabona bagendaga babizamura mu yindi mu rwego rundi ntagari kariya karanaka kabiri bubatse buri akambere ko kare gato cyane karimo n'utuntu dukeye karacyakora ko murumuna uri amukobwa niko we akoreramo noneho uri ya mukuru wa gadi agajya akaba ari muri kariya kanini kandi ubwo muri make bari nimba ari nko kubasara cyangwa ari nk'umufatanyabikorwa uriya yarari umufatanyabikorwa yari yarababereye umufatanyabikorwa kuko ari ukumusahura ntabwo umuntu yakwiba nanone ngo wongere umwongeze yarabongeje arongera bazamurira imishinga ari n'umufatanyabikorwa sabira ibintu bigaragara biha abasore benshi isomo kuko abakobwa baroba bafite ubwenge bwinshi nta mpamvu yo kukiba tukihagararaho tuvuga ngo abagabo nitwe tugira ubwenge basigaye banabuturusha cyane urebye wewe nta kuntu umukobwa wajya kumuha miliyoni zitari munsi y'eshatu ndakeka hari ahantu zishobora kugera mu eshatu ebyiri n'igice gutyo nta gihamya nta mpapuro mufitanye ntaki biba ari ibintu biri aho ngaho nyine by'ubwesikoro bishobora kugukiraho ingaruka igihe icyo ari cyo cyose uyu mukobwa akoreraga muri iri duka abaturage batubwiye ko yitwa Dusabe Cynthia yirinze kugira icyo atangariza BTN TV kuko ubwo twageragezaga kumubaza ikijyanye n'ubuhemu yagirizwa n'uyu musore Gadi yahise akuramo ke karenge akavumbika Inyamabanga cingwa bikorwa waka kagari ka Ruhanga avuga ko ibi bidakuye kandi bagiye kubikurikirana mu mizi kugira ngo uyu musore abe yabasha kurenganurwa natangiye gukurikirana makuru ese byatewe n'iki kugira ngo umuntu azafunga inzu y'umuntu itariye nibwo nabajije uyu musore ndamaze kuki wafunze hari ahantu ubyemererwa n'irihe tegeko ni kubera iki arambwira ati iriya nzu ni yanjye mbere ya byose nabanje kumubaza ko kwibigaragaza kw'inzariye cyakoze nkurikiranye koko abatangabuhamya banza n'abatse kariya kazu ba nyiri kugakora bambwira ko byose ari ibye nza kubona ko ari ibye namubwira abandi bantu bashobora kuba bahuye n'ibibazo bimeze nk'ibi mu gihe mutaramenya n'uburyo biri bukemurwemo inama natanga ni uko buri kintu cyose gikozwe hagati y'umuntu n'undi ni byiza dukangurira abantu ko bagirirana ubunyangamugayo n'icyizere ariko nanone ukurikije ibihe biriho bigenda bigera aho ubunyangamugayo mu bantu ubona busigaye atari bwinshi hajya hakoreshwa ibimenyetso bifatika cyane cyane inyandiko kandi zifite n'abahamya ubwo ni ukugana ubuyobozi ngira ngo warumbaje mu bijyanye n'abantu mu byo bashaka gukora haba muri business cyangwa ubundi bufatanye bwabo ko bajya bagerageza kugirana inyandiko zazabafasha mu gihe ubwumvikane bwabo bwananiranye yego hanyuma ikindi nacyo igihe bananiwe kumvikana natanga inama ko badakwiye kuba bikemurira ibibazo hari ubuyobozi kuva ku rwego rw'isibo umudugudu akagari inzego zose uko zubatse z'iki gihugu natanga inama yuko bajya bagana inzego z'ubuyobozi zikabafasha aho gushaka kwikemurira ikibazo abaturage bavuga ko ibi byakagombye kubera isomo abandi basore bashidukira mu rukundo ngo bakazura imizi n'imiganda ingufu zabo bakazishyira mu guteza imbere abakobwa bo kwiteza imbere b'ubwabo ndetse ngo ibyo bakagombye kurya bakabyiyima mu rwego rwo kugaragariza abakobwa ko babakunda ngo kahubwo ibi bikorwa byakagombye kuzajya bikorwa nyuma y'uko bashinze ngo kubana karamata ni inkuru ya Remi Ingabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi BTN TV mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Hambura nabahambura kuko uri umwobuzi yemeye kutuvugisha abo niyo batatuvugisha turavugisha ababibonye kandi nabaratuvugisha ariyo nyirimaze Ah, eu não sei o que é isso. Isso. Oh. Ah, vai ter. Eu vou remo.
Ndiamashusho ndafite nubundi iyo ni gufata akakazi bagafunze nawe yaje kugira hehe no mu kazi ya ndafite iyo nafashe cyage